Ariko se ubu uru rugo koko ni gereza? Umuntu azajya yirirwa mu rugo wenyine, nta byo kurya, nta mazi, nta ki. Ubu se umuntu azabigenza ate koko? Ubu se umuntu yabigenza ate? Bienvenue se warihe? Bienvenue, Bienvenue, Bienvenue nawe yagiye, nawe yabaye uwase. Bose babyuka bagenda nta kintu bakoze, bakansigira urugo nta kintu kirimo. Gusa umuntu azagira ate koko? Ko si ngubu umuntu azahora muri uru rugo, kurongorwa gusa nabyo bidahagije, ubu umuntu azabivamo rwose. Ibi nta muntu wabyihanganira, nta muntu wabyihanganira. Umuntu agomba gufata umwanzuro. Ibi nibidahinduka umuntu azanigendera rwose, kuko ibi ntabwo yabivamo. Reba nk'iyi nzu, nta kintu kirimo, nta safuriya nzima irimo, amabido yarashaje, nta kintu kirimo umuntu yagurisha ngo abone n'igikoma. Ubu se umuntu koko yagurisha iki? Aha mbonye ikofi. Ubu se ni amafaranga arimo ra? Nahita njya kuyahahisha, kuko rwose ndashonje. Nta kintu kirimo, ariko ndayigurisha ye, ndayigurisha, ndayigurisha. Iyi ngiyi make bari bume, ndahita nyahahisha. Ndayigurisha, ndayigurisha, nubwo nta kintu na kimwe kirimo, ndayigurisha pe. Ahubwo kamite ngenda ubu ngubu, ataza akanasanga ntarayigurisha, kuko nta kintu ari buzane, ndabizi. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Bite byawe? Ni byiza. Ego ko madamu, ko mbona wananutse se? Ego gusa, ubwo nawe urabibonye. Ahubwo ndabona ugiye gupfa. Ariko nanjye nararushye, uzi ko nabaye iciro ry'imigani. Reba n'amagufwa ukuntu yabaye. Cyangwa umugabo ntabwo akwitaho se? Umugabo wanjye rero ntawamenya iby'ubwo, sinzi. Wamukatiye? Yego, nabaye agatabo abantu bose basomamo ibibazo, ariko ndumva inama atari ukumukatira. Ubwo se niyo nama ungiriye nk'umuntu w'inshuti yanjye koko? Ehe, uzamera nka Zawadi yazambijwe n'inzara. Komeza umwizirike wowe gusa. Eh, njye mba nka Zawadi? Ntabwo naba nka Zawadi, ndi ikizungereza ariko. Aha ngaho genda, ubwiza bwawe buzagutunge. Niko madamu, uzi ubwiza mpagaze? Nubwo umugabo wanjye adashoboye guhaha, ariko wibuke ko hari ibindi ashoboye. Kuko mana yanjye, ibyo ashoboye se ni ibiki? Umva nkubwire madamu, burira arabishoboye, icyongeyeho n'itunda ararimanura. Nta kindi kintu adashoboye uretse ko guhaha byamunaniye, ariko wenda nabyo azagera aho abishobora. Ego ko nshuti yanjye, ubwo se ni itunda rikubeshejeho ra? Reka nigendere, ndabona ibyawe bidasobanutse. N'ubundi genda, uri kungira inama mbi. Urahagarara. Se ubwo mudamu, none ko mbagarika urambaza iki? Ko mfite boro nshaka ko ungurira, wayinguriye nkabona icyo guhahisha. Bari izi borisi bazitaga nguce? Ni agakofi kandi ni keza. Umfashije wakangurira, ni ukuri nkabona icyo mpahisha, byancana. None se umukobwa mwiza nkawe uburaga amafaranga guhahisha, byagenze gute? Ni uko nyine byagenze. Do aka gakofi ni keza pe. Ubu ndi iwawe, ndabirayi biriyo ambaye ngaye ndoko mwaba mucenye nabi. Ni ukuri, ni uko byagenze, ni ukuri, hangane. None se izi kofi Umemo ni make. izawe? Izi kofi ni izawe? Ni izanjye rwose, hangane umemo make yo guhahisha, waba umfashije Ibintu pe. byashaje se babikagamo ibici se? Babikamo amafaranga n'utwangombwa dukenewe. Ngo babikagamo amafaranga? Wetin be this? Ntangahe ushakamo none? Ihangane rwose, umpe 1000 cyonyine cyonyine cy'ibirayi, araba ahagije. 1000, 1000 se? Ayayaya, ibiri neza ibirayi njenga biguringa izi kofi. None se madamu, izi kofi ndizugurisha, ndizufite ugurishaga gusa? Mbaye nka abanyarwandakazi ndi beza pe. Izi kofi nizo ufite ugurishaga gusa? None se nta kindi mfite ngurisha? Hari ikindi kise ushaka? Mbaye nka ese ko mba ndawa ndandutsera si ubu iwawe urajagara. Ubundi ni ikihe kintu ushaka kugura kuri njyewe? Ikindi se cyo kugura, ariko renda mwiza mwa. Nkuraho uburaya. Icyo 1000 nimba ugifite cyimenge kwigurira ibirayi, nkureho uburaya. Nguci 1000 si kanje nziguheda izi, ndabona ari na cizi si akamurahe bagamwa mbaye nka aceraga. Urakoze. Ariko ndedohora urabeshera ubusa shata, ariko gurisha ikofi. Hano ibintu biba bimeze nabi, ukaza unsiteretse unzanaho ibintu by'umujinya mani. Cyangwa ejo bundi wa runtu njye nisyagiye inzuma zanjye bazinze kinararenga umutari wa runtu, ariko se Se man, baba, wagiye ungabanya man, baba, man, uba wafashe wa kiryango we. Noneho niki niki man, buriya reka nkwereke wa kintu we. Funga iyo keci yawe fresh, noneho mu kanya ndaje nkwereke ukuntu tubona umuhigo. Uriteguye cyangwa ntago witeguye? Uraho urasamye wowe, ese babirya bate wa kintu we? Zanaho ubuntu bwarenge budashinga n'iki n'iki. Funga ikinyusi noneho wowe. Njye nta nubwo mba ibintu by'ibinyusi bigenda bintega mu nzira, kuko iyo mfashe boro ewana. Izo nigga zaba uri kunzwinga mu matwi yanjye, ntabwo ari sawa man. Ufite ubaye witapagura amakaritasi we. Ya nk'ubu ngubu ejo bundi waramwe tugiye kurasa boro turayihusha, ejo bundi wari banciye ukuguru hejuru yawe. Kubera iki? Uburangare bwawe ubuzana amakaritasi. Ariko se man, reka nkwereke ukuntu uri ikizongo wakinuwe. Noneho wowe icyambere cyo ntubanza kwikora, uba wambaye ibikweto by'ibinyusi man, uri bwirukanke man, boro wirayirashe boro, noneho niwirukanka gihita kigutega. Umva wakinuwe, noneho njye ngiye kukugira inama nzima mu kanya gato gato kidogo man, ubyumve man. Nk'iniga ngewe kibi man, kibi man, uranzi man, si unyibuka man, waranyibagiwe, nicyo kibazo cyawe. Icyo ngomba gukora noneho, ngiye kukwemeza uyu munsi nayifotoye man. Ubu ngubu nta n'ikintu waza unambwira kare. Ufotora ibiki wawe wa mukaritasi wowe? Uri imifoto ni nka yayo, ibintu byose wabigize iki? Wabigize ibintu byapfo man, ukaza unkabyaho ibintu byose wowe wabigize ino, kandi nta boro yihe boro twaheruka. Witapaguye wakinuwe. Wowe mu nda haba ameze nabi man wanjye, uri buzana ibintu nk'ibyo ngibyo ku Man, wagabanyije cyane. igifise man, man, agatuza urakamenya wakintu. Wajya nta karibareho hano ukuntu cyakira we, nujya undasira boro umbwira ibintu bizima, urakorwa uzana ibintu byo kumbwira nka mu nda bimeze nabi papa wanjye, urumva kunyunyiriza hano imihanda wambwe nkajya kwihigira ukwanjye waruntu. Ni hashi sere ndagaswe, noneho ngiye kujya baba we. Umva se waruntu. Yo. Ufate se waruntu. Wetin be this? Wetin be this? Sawa mwana. Werekeje? Nerekeza ino hirya da. Urukomeye. Ariko ndari ariko syo abaga amahoro. Ari amahoro ni urwembe. Cambaye nga hijiri iwanyu se byajenze bite? Yahamye mu mbere isi yabaye umudamu, niwe usigaye utegura ibyo guteka. Aratarasa buri munsi, nta munsi n'umwe Cambaye yicaye. Nanjye ngeze harahija rero. Ariko wari ukomeye, bro. Ndakomeye mwa. Ndabona umeze neza, nta kibazo. Oje unsuhurize syo. Eh. Twumvikane imana nawe nayipangira, urabizi niyanjye wakintu utongera kunzanaho ibintu byazaze muzeze. None ukuyapangiye inagura hano shyo. Man, wanjye kuje man, nkifatira boro yanjye man. Tuza man, reka mbanze nyifate. Man. Man. Njye nagukoma akantu. Singiye kwereka kawe. isi Haruna. Wakintu we. Ukuntu simita mushwana guza Haruna. Boro man ni yanjye man, nayo nayapangiye. Tuze none umva reka twumvikane, sibyo? Umva reka nkubwire, sibyo? Wasaze. Tuze reka mfate Wasaze. amafaranga. Amafaranga nanjye nayapangiye none. Se nayo guta akuse mwana warutse mwana. They never show you say be mumu. Think say they wise. Nta muvandimwe, burya ngo umugore arangije umuvuna muheto. Zibwirize, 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 zibwirize. Bro, ntungore, sibyo? Ase nk'ubu uri kumbaza iki koko? Gira vuba umbwire ikintu kiri kwirukansa vuba. Ntungore. Wirukanka amasigamana wowe. Nyine uri kubona nyine. Gira vuba. Igikatasi ubu kiri kumbaza iki? Gira vuba ariko. Ese uri kumpora iki bundi wowe? Bro, wingora. Ngiye mu Twumvikana, zindi bwira man. twumvikana, man. Oya ba. Bro, ntabwo nabyemera. Tuba bro, ambaso mbere kumbwira. Ntabwo bishoboka man. Urarekura. Urarekura. Ese ndi kuri twa Urarekura imizigo. Ese tuza mubwire ko bimeze abantu hano. Ese Urarekura wakutuje mwana. imizigo. Wakutuje mwana. Mwitonde man. Ese tuza mwana. Mwitonde we. Ushaka kuntwara imizigo. Wa mucenzi. Bro, Turengisha. Urandenza imizigo wowe. Tuza mukuri twa. Nta muntu ujya umpeza zaba. Ese tuza mwana. Urandenza imizigo nkawe usha. Eh? Ese bro, nkubwire mwana. Urondesha. Aje kwitase mwana muri Nawe utsindiye man. mwana tumi tabiri zamukana. Mba bro, nta muntu ujya umpeza man. Cya itabi rirazamutse kabisa. Shinzi aranyishe sha. No be juju be that. Oye bro, zingo wamirije se. Nta muntu ugeze wacina amafaranga mana yakuyemo mbere.